Reka twongere tubashimire mwese mudahwema kudukurikirana gatanu kuri gatanu. Uyu munsi twongeye kubashima. Aho tugeze uyu munsi nimwe tubikesha. Ariko wowe utarakanda subscribe turagushishikariza kugira ngo kande subscribe kugira ngo ube udushyigikiye kandi ibiganiro byacu bizajya bitambuka ahantu bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Perezida yageze ijambo atangaza ku bijyanye n'isengero. Ubwo ikigo kibishinzwe RGB cyari kimajije gufata umwanzuro wo gufunga insengero nyinshi mu gihugu zitari zujuje ibisabwa. Ariko nyuma y'uko izo nsengero zifunzwe hagiye haba amagambo atandukanye, abaturage bamwe na bamwe bivovota, ariko nyuma yaho haje kumenyekana byinshi byari byarihishe imbere abantu batazi. Burya ngo uteye inyoni imwe akica inyoni ebyiri, burya uwo muntu aba ari umuhanga. Ngo yarashe isasu rimwe yica inyamaswa nyinshi. Nureba uyu muntu avuga ahangaha yitwa Aline Gahongayire. Wamubona aririmba, wamubona ashima Imana, ni umuramyi ushima Imana kandi ubona bibereye. Ariko se ibyo akora n'ibyo we akora mu mutima we koko birajyana? Ntabwo bitangaje kubona umuntu ari imbere yigisha, ukabona ari umupasiteri, ukabona ari umushumba, afite inama nyinshi ayoboye, ariko wajya kureba ugasanga iwe mu rugo uburyo abayeho ni uburyo bwa kinyamaswa. Aline Gahongayire ku mbuga nkoranyambaga avuga ku mukobwa yakoreshaga yahembaga ibihumbi 15 ku kwezi. Aho Aline Gahongayire abo bashitsi bamaje kuza, bivugwa ko uwo mukobwa ngo yabibye ibihumbi 100. Aline Gahongayire abagiye kuri polisi, abagiye ku nzego z'umutekano, afungisha uwo mukobwa. Uribaza uti ni gute uri umuntu ushima Imana ugakoresha umukobwa uri hejuru y'imyaka 18 ukamuhemba ibihumbi 15 ku kwezi, kandi uri umuntu Imana yagiriye ubuntu, uvuga ko uri umuntu ufite ubushobozi, dore ko we mbere y'uko umukobwa afungwa Aline ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino ku maradiyo atandukanye avuga ko afite abana rera kandi afite abana asangira nabo, afite abana afasha benshi. Ariko ese izo zari imbabazi cyangwa kwa bwari ubufasha? Ntabwo bibabaje cyane, nta nubwo bitangaje cyane. Ikibabaje kurusha ibindi ni ukumva ko umwana yakwibye kandi yari umukozi wawe, ugafata umwanzuro wo kujya kumufungisha. Uvuze ati njyewe nkiri kuri sitasiyo ya polisi, Aline yagaza kunsura, yagerayo akaza babwira ati ahubwo nibanige bankubite kubera ko yanshinjaga ibyaha byinshi. Ariko uribaza, uyu ni umukristo, uyu ni umuturage, uyu ni umuki? Aka gakiza abantu bafite, abapasiteri b'uyu munsi biyambitse, abantu benshi biyitiriye, koko ni agakiza? Abanyarwanda tugomba kumenya ubwenge, tukamenya koko uwo tugomba gukurikira uwo ari we, tutitaye ku bantu batubeshya n'indyarya ziyambitse uruhu rw'intama kandi ari amasega aryana. Ndabashimiye, andi makuru naho utaha.